kuza bamwe bari bafite ubwoba iyo turi gukora isiko recital bafite ubwoba niyo mpamvu bamwe bahoze bancita bakajya gukora rihaso kugira ngo baze kugira ariko murabizi ko ducuranga mu rukundo turabakunda ntabwo turi ntabwo tubafunga ntabwo tubafunga ahubwo turabakunda nibyo ahubwo turabahobera iyo mumaze gucuranga nibyo ubwo rero ni umunezero tugiye kubanza piano abacuranga piano noneho rero nitwangiza abacuranga piano haraza gukurikiraho abacuranga gitari kugira ngo injye abacuranga gitari noneho babandi bacuranga piano ariko bakora dansi baraba bitegura nabo bazi kuza gutwereka ibyo bagize ubundi kino gihe cyose ntabwo ngiye kubona abanzi kubibwira nitwaye impamvu nitwaye icyayi impamvu nsabaye wungirije Marine Reid niwe mufawunda w'iri shuri ariko afite ikibazo yaciye muri Amerika kuko yari afite ikibazo cyo kurwara umutima turimo turamutegereza kugira ngo akire vuba azagaruke ndetse n'ubuzima bumeze Imana ibahumurije reka tubanze rero turihuta uraza ubivuge izina ryawe upresente yesi indirimbo yawe twese tuyumve muri kurushinge abakozi kashi nitwa Hakizimana Clement aba ngiye kubacurangira indirimbo yitwa Christophe Columbus ntabwo bicara nk'udusaza ntabwo bicara ahubwo wicara neza ufite flexibility kandi uri relaxed yego noneho rero always curve your fingers sibyo ntabwo ducuranga that's monkey position ahubwo always we curve properly our fingers yes noneho rero tukibuka notes and the rhythm reading kubisoma neza no kubyubahiriza kandi na frequencies niba haracuranga cyane muri forte niba haracuranga mu buhoro n'icyerekezo n'ibyo forte ibyo byose murabyubahiriza iyo wicara rero kuri piano wicara hagati na hagati ucuranga muri midosi ongera usubiremo indirimbo yawe yageze neza ariko ongera usubiremo wihaze urakoze cyane
Thank you.